Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Ikaze imbere y'Imana, ikaze muri cyano ry'uyu munsi, kandi Imana ibaha umugisha kuko mwabonetse imbere yayo. Uyu ni umunsi wo ku cyumweru, ni icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa gatanu. Ukwezi kwa gatanu ni icyumweru cy'umugisha rero, kandi ni icyumweru tugiramo gahunda nyinshi, cyane cyane tuzirikana umuryango, tuzirikana iby'Imana ikora ishingiye ku ngo, ku bubatse, ku rubyiruko, ku rubyaro ndetse no ku bana. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero mbabwire ikaze imbere y'Imana, abo twabashije kubana uyu munsi ndetse n'abandi dufatanyije bari hirya no hino. Mwese Imana ibaha umugisha kandi bagire neza. Abaturutse kure, abaturutse hafi, mwese ikaze imbere y'Imana kandi ndabasabira umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo uyu munsi ubabere umunsi udasanzwe, umunsi w'ibisubizo biva ku Mana, umunsi Imana yiteguye gusohoza amasezerano yayo. Ndagira ngo n'ubundi turebe imirongo mike handi badusomeye mu gutegeka kwa kabiri, igice cyaho cya 12, turasoma umurongo wa 3 tugeze ku murongo wa 6. Kandi muzasenye ibicaniro byabo, muhumbagure inkingi z'amabuye bubatse, mutwike ibishushanyo bibajwe bya Ashera, muteme mutsinde ibishushanyo babaje by'imana zabo zindi, muzarimbure amazina yazo akurwe aho hantu. Nimuzagirire Uwiteka Imana yanyu nk'uko bo bagirira imana zabo, ahubwo ahantu Uwiteka Imana yanyu izatoraniriza mu miryango yanyu yose kuhashyira izina ryayo, ubwo buturo bwayo azaba ari bwo mujya muyishakiramo, azaba ari bwo mujyamo, kandi azaba ari bwo mujyanamo ibitambo byanyu byo koswa n'ibitambo byanyu bindi, na kimwe mu 10 cyose muzatanga, n'amaturo yerezwa muzatura, n'ibyo muzahiguza imihigo, n'ibyo muzaturisha n'imitima ikunze, n'uburiza bw'amatungo yanyu n'ubw'imikumbi yanyu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe cyane kandi Imana yaha icyubahiro. Ijambo Imana iduhaye uyu munsi ndetse tuzazirikana muri iki cyumweru ni ijambo ritubwira ngo Imana itegurira abantu bayo aho gusengera. Imana ishimwe cyane. Imana itegurira abantu bayo aho gusengera. Kuba imbere y'Imana biduhesha ubuntu buva ku ntebe y'ubwami yo mu ijuru, ndetse mu ijambo ry'Imana ritubwira yuko tutagomba kwirengagiza guteranira hamwe. Kubera iki? Kuko muri Matayo 18:20 haratubwira ngo aho 2 cyangwa 3 bateraniye mu izina ryanjye, uwo ni Imana ivuga, ndaza nkaba hagati muri bo. Kubw'ibyo rero uyu munsi tumenye ngo Imana iri hagati muri twebwe, kandi Imana irashaka kubana natwe. Imana ishimwe cyane. Hari impamvu rero Imana yabwiye Abisirayeli yuko ikintu cya mbere bagomba gukora bageze i Kanani kwari ugusenya inyubako zose z'ibigirwamana. Icyo nicyo kintu cya mbere, niyo nshingano ya mbere y'Abisirayeli. Ati nimugera i Kanani nyabuneka ingoro zaho. Kubera iki? Kuko ab'i Kanani uburyo basengaga, ab'i Kanani uburyo bari bafite ibigirwamana, bari bafite ingoro za Ashera, ingoro za Moleki, ingoro za Bayali, nibyo basengaga, ntabwo bari bazi Imana. Niyo mpamvu rero Imana yabwiye Abisirayeli, irababwira iti nimugera i Kanani ikintu cya mbere muzakora muzamareho ingoro zose z'ibigirwamana. Kubera iki? Kuko Imana yacu ntabwo ishaka ikindi kintu cyose abantu yaremye mu ishusho yayo bajya imbere yacyo ngo bakiramye. Ntibibaho, kuko ibyo bizana akaga. Turabireba mu kanya, turabona ko kubera izo mbaraga z'umwijima abantu basenga bakaramya ibigirwamana, niyo mpamvu usanga ibibazo byanga bikabura udaca, ndetse ibibazo byinshi. Hari impamvu rero Bibiliya yonyine nitubwira yuko abantu batagomba kuramya ibigirwamana. Nta kindi gitabo uzasoma usibye Bibiliya nizakubwira yuko Imana idashaka ibigirwamana mu maso yayo. Reka mbabwire ngo burya inyuma y'ibigirwamana ni Satani uri gukora, ni abadayimoni, ni imyuka mibi, ni imbaraga z'umwijima. Niyo mpamvu umuntu azahagarara akakubwira ati naragiye nsenga igiti kinini gifite amashami, ndagenda mbona igisubizo ndakibonye. Ariko icyo gihe ni abadayimoni baba bari inyuma y'icyo giti, ni Satani wihisha inyuma ya kiriya kintu gifatika. Urabona Dagoni yabaga ihagaze hari ari ikibumbano kikubita hasi kikamenagurika, ariko bakagisenga. Icyo ngicyo rero ntabwo ari cyo kigirwamana
cyabikoze, ahubwo ni Satani uri inyuma y'icyo kigirwamana. Ibyo rero turagomba kubimenya uyu munsi, turagomba kubimenya kugira ngo umuntu nakubwira ngo yabigenje gutya, ngo yatwaye igufa ngo mu mufuka, ngo ajya gusaba akazi arakabona. Oya, ntabwo ari iryo gufa ryamuhaye akazi, ntabwo ari ibyo byatsi, ntabwo ari uwo mwanda, ahubwo ni Satani noneho ukorera muri ibyo ngibyo, noneho umuntu akagira ngo wabonye igisubizo, ariko mu by'ukuri ntabwo ari igisubizo, ahubwo ni uburyo ki Satani ayobora abantu kubarimbura. Imana itugirire neza. Niyo mpamvu rero Imana yabwiraga Abisirayeli iti ikintu cya mbere muzakora, muzamareho ahantu hose hasengerwa ibigirwamana. Kubera iki? Kuko hari inzu nzabitegurira aho muzajya muhurira mugasenga i Yerusalemu. Imana ishimwe cyane, kugira ngo bagende bahurire i Yerusalemu babashe gusenga Imana. Turamutse tudasobanukiwe iryo banga ryo mu buryo bw'umwuka, twahura n'ibibazo bitatworoheye. Uyu munsi dufite ibibazo byinshi cyane hirya no hino ku isi. Umuntu arabyuka, hari ibihugu bimwe na bimwe umuntu aba yemewe gutunga imbunda, akabyuka akumva aragomba kugira abantu nka 20 arasa, akagenda agahera ku murongo akarasa abantu nka 20. Bamubaza byagenze bite, ati nabyutse numva nicyo ndi bukuru uyu munsi. Ni akaga gakomeye cyane. Ariko uyu munsi ndagira ngo tubashe kureba, tubone ako kaga, noneho tubone ibanga ryo gukemura icyo kibazo, kuko hari ibibazo bitarabonerwa umuti na bugingo n'ubu. Hari uburwayi kugeza ubu ngubu buri guhitana abantu, ndetse buri guteza ibibazo byinshi. Uburwayi nk'agahinda gakabije, ubwoba bwa hato na hato kandi bubi cyane. Ibyo ni uburwayi bukomeye cyane. Ibibazo byo mu mutwe, ibibazo byo kwiyahura, ibyo byose biraza bikibumbira hamwe, ugasanga umuntu ubuzima bwamubihiye, akavuga ngo agiye kwiyahura, akazamuka etaje hejuru, akajya gutya agasimbuka, akagera hasi byarangiye kubera ibibazo. Uyu munsi Imana iragira ngo dusobanukirwe yuko hari ibanga Imana ikoresha gukemura ibyo bibazo. Ibyo bibazo byabuze umuti. Imana itugirire neza. Kandi bakristo bene data, ndagira ngo mbabwire ngo tube maso, twinjire mu Mana. Ijambo ry'Imana yavuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Umwami Yesu azi ko hari ibyaturushya. Hari umukozi w'Imana witwa Eliya, yigeze kuruha arananirwa, ubwo yari yokejwe igitutu na Yezebeli. Yezebeli yavuze atumva rero Eliya, ubu ngubu nawe ejo nzamuhwanya nk'uko yanyiciye abahanuzi b'ibinyoma. Ati ejo ubugingo bwe nzabuhwanya n'abantu banjye yishe. Kuko Yezebeli umunsi yaje gushakana na Ahabu, yazanye abantu bo guhugura Abisirayeli kugira ngo bajye basenga ibigirwamana. Yazanye ibigirwamana bivanye iwabo. Yezebeli n'ubundi yari aturutse ibwami, noneho harazazana ibigirwamana bya Bayali na Ashera, none hazana abantu 850 bo gucengeza amatwara yo kuramya ibigirwamana. Eliya rero umukozi w'Imana afatanyije na Obadiya akoraga kwa Ahabu, noneho Obadiya atunganya guhura kwa Ahabu na Eliya kugira ngo bahige imihigo, barebe noneho usenga Imana nyamana. Byaje kugaragara yo ku musozi wa Karumeli yuko Imana ya Eliya ariyo Mana nyamana, maze abo bahanuzi b'ibinyoma bose Eliya arabatsemba muri icyo kibaya. Yezebeli ararakara avuga ati byanze bikunze n'ubundi nanjye Eliya ndamugenza nk'uko yagize abantu banjye, abigishwa banjye. None icyo gihe rero Eliya nawe afatwa n'agahinda gakabije, ndetse afatwa n'ubwoba. Mu ndimi z'amahanga tubyita depression. Yumva mbese ashatse no kwiyahura, ibyo twita kwiyahura. Ariko reka mbabwire bene data, uyu munsi Imana itugire neza, maze usobanukirwe burya kwiyahura ukuntu bigenda. Iyo umuntu yagize ibibazo byo mu mutwe, agira gutya akabona imodoka iturutse hirya, akumva yuko afite imbaraga zirusha ya modoka, none agaragara mu muhanda kugira ngo ayifate, ya modoka rero ikaza ikamugonga. Nibwo usanga nyine twarize twihanaguye tukagenda gushyingura tugatabara. Abiyahura bigenda gute? Aragenda yagera ku mugezi hariya, noneho akabona hari abantu yakundaga batakiriho, noneho ba bantu yakundaga batakiriho, akabona ari kumuhamagara ati ngwino mubwire, atuzi ko ngukumbuye. Noneho ugasanga umuntu aragiye yinaze mu mugezi, bati runaka yiyahuye. Ni abadayimoni, ni abazimu, ni imyuka mibi ikorera ahangaha mu gihe cyose umuntu atimitse Imana nyamana mu bugingo. Ibibazo rero ntabwo birabonerwa umuti, ariko shima Imana cyane. Igihe Eliya yari afite ikibazo gikomeye cyane, igihe yari afite ubwoba bukabije, igihe yari yihebye cyane, Imana yaramusanze, ntabwo yamuciriye urubanza. Ntabwo yambwiye ati ariko Eliya we kwizera kwawe noneho byagenze gute? Ariko ufite ikihe kibazo?
ahubwo Imana yaramusanze mu rukundo iramugaburira imuha akaruhuko. Haleluya. Imuha iminsi 40 kugira ngo noneho abashe gufata imbaraga. Imana ishimwe cyane. Imana rero niyo ifite ibanga. Ntabwo Imana yaje ngo imubwire ngo Eliya ngo ihangane ubu ngubu ubushakashatsi niburatera imbere, ntabwo imiti ivura agahinda gakabije n'ubwoba bukaze iraboneka, none ubwo urabigenza ute? Oya, Imana yaraje iramugaburira imuha akaruhuko. Urukundo n'akaruhuko bijya bifasha umuntu wabuze intege. Imana ishimwe cyane. Ibanga rero ni ugusenyera Satani no kumenagura imbaraga z'umwijima kugira ngo tubashe kugira uburuhukiro muri Kristo Yesu. None dukora iki rero? Niba ari uko bimeze, icya mbere dukeneye umuntu umwe cyangwa babiri bazi neza iryo banga. Umuntu umwe cyangwa babiri bazi ibanga ryo gusenga Imana nyamana. Umuntu umwe cyangwa babiri bazi ibanga ryo gusenyera Satani. Igihe cya Egiputa hari abantu basobanukiye iryo banga. Bari barimo Yokebedi, mama wa Mose. Yokebedi yararebye abona abana bose b'abahungu bari kwicwa. Aravuga ati uyu mwana wanjye ntago agomba gupfa mu izina rya Yesu. Ndagomba kumwigisha ijambo, ngashyiramo ijambo, ngashyiramo icyiringiro, ngashyiramo urukundo muri w'Imana ikazamukoresha. Yokebedi yasobanukiye ibanga ryo kuba imbere y'Imana. Ntago ari Yokebedi gusa, harimo na Mose na Yosuwa na Kalebu na Rahabu wari ufite amacumbi. Rahabu yari afite amacumbi. Bibiliya itubwira ko yakoraga umurimo w'ubumaraya, ariko mu bigaragara yari afite n'amacumbi yacumbikiraga abagenda. Ariko arareba aravuga ati arakurikira abona amakuru yuko Imana ibana n'ubwoko bwayo. Imana ibana n'Abisirayeli, bishatse kuvuga ngo Imana ibana natwe. Maze Rahabu afata umwanzuro avuga ati ndagomba nanjye kwinjira muri buriya bwoko bwabonye umugisha kugira ngo nanjye mpabwe umugisha. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe kuko nuvuga ngo ugira umugisha wo kwiyunga n'abantu Imana igendana nabo. Niyo mpamvu rero Rahabu kugeza n'uyu munsi turacyamuvuga. Yewe ari no mu bisekuruza bya Yesu Kristo muri Matayo igice cya mbere. Kubw'ibyo rero dukeneye umuntu umwe cyangwa babiri. Mu gihe cy'Abafilisitiya umudamu witwa Hana yasenze Imana avuga ati Imana rero nubwo banseka ngo simbyara, ariko numpa umwana nzamujyana mu rusengero. Kubera iki? Kuko mu rusengero mu itorero nta butumwa bwiza bwavugwaga. Umukozi w'Imana cyangwa se umupasiteri wari uhari witwaga Eli, mbese ngo n'amaso ye ntiyarakireba, ngo ijambo ry'Imana ryari ingume. Noneho Hana agiye gusenga bene data arasenga asaba Imana umwana w'umuhungu ngo amujyane mu rusengero kugira ngo akore umurimo w'Imana mu buryo buzima bujyanye n'ijambo ryayo. Icyo gihe rero Hana yasobanukiwe ibanga. Samweli yasobanukiwe ibanga. Dawidi yasobanukiwe ibanga. Niyo mpamvu Dawidi iyo yagendaga imbere y'Imana ajyanye ijambo ry'Imana, niyo ntwaro yarwanishaga. Mu gihe cy'i Babuloni murabizi neza yuko Shadraka na Meshaki na Abedenego ntabwo baramisha ibigirwamana. Ntibishoboka. Ndagusengera Imana mu izina rya Yesu kugira ngo uyu munsi nawe utekereze niba hari n'ikigirwamana icyo ari cyo cyose, ikintu wumva ushakamo igisubizo ariko atari Imana, umenye ngo ni ikigirwamana. Icyo gihe Shadraka na Meshaki na Abedenego bavuga Imana twizera dukorera ibasha kudukiza umuriro w'itanura, ariko naho itabikora, naho itadukiza nta mpamvu ko twapfukama imbere y'ibigirwamana. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo Imana igukoresha abo basobanukiwe yuko turwana urugamba rwo mu mwuka. Nugera ahantu biba ngombwa yuko usabwa kunyura iruhande rw'agakiza wakiriye muri Kristo, uzavuga uti ntibishoboka, kandi Imana izahagararana nawe. Icya kabiri, dukeneye itorero rifite iryo banga. Abatangiza itorero rifite ibanga ryo mu buryo bw'umwuka Imana irabakunda cyane. Abari mu itorero rifite ibanga ry'ubushake bw'Imana Imana irabakunda. Niyo mpamvu itorero rya Antiyokiya mu gihe cy'itorero rya mbere rigitangira, murabizi ku munsi wa Pentekote bwarakeye umurimo uraguka. Itorero rya Antiyokiya nubwo ryari ritoya, ariko Imana yarihaye umugisha bakajya bohereza inkunga ni Yerusalemu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kubera iki? Kuko bari bafite ibanga. Uyu munsi turagomba gusobanukirwa ibanga ryo mu buryo bw'umwuka, gusenyera Satani, noneho ugafata Kristo ukaba ari we ugenderamo wenyine. Imana ishimwe cyane. Imana ishaka itorero n'urusengero ruvugirwamo izina ryayo, aho izina ry'Uwiteka rituye. Gusenya ingoro zaba yari nasha. Niyo mpamvu umurongo wa 4 waho twasomye ngo ntimuzagirire Uwiteka Imana yanyu nk'uko bo bagirira imana zabo, ahubwo ahantu Uwiteka Imana yanyu izatoraniriza mu miryango yanyu yose kuhashyira izina ryayo, ubwo buturo bwayo azaba ari bwo mujya muyishakiramo. Nuba itorero rya mbere ritangiye ntabwo abantu bari bagikomeza kujya Yerusalemu, ahubwo Imana yakoze ku buryo ngo haba mu ngo zabo no mu rusengero ntibasiba gusenga. Hari abantu basenga rimwe mu mwaka,
hari abantu basenga 4 mu kwezi, hari n'udasenga. Ariko Imana yashatse ko noneho rero nyuma y'umunsi wa Pentecote Imana imaze gusuka umwuka wera, noneho batangira gusenga buri munsi ntibasiba. Haleluya. Ntabwo mva Imana ishimwe cyane kuko natwe ntabwo tujya dusiba gusenga. Buri munsi amateraniro byibuze 3. Haleluya. Imana ishimwe cyane kubw'ibyo rero Imana ishaka urusengero n'itorero ritangirwamo gushyigikira umurimo w'Imana, ritangirwamo ibya 10 ndetse n'amaturo n'umusaruro w'iby'Imana igwa. Ibyo byose bishushanya Kristo. Kristo niwe twahawe kugira ngo amenagure imbaraga z'umwijima. Muri Yohana wa mbere igice cya 3:8 ngo icyatumye Yesu yerekanwa no kugira ngo amareho imirimo yose ya Satani. Imana ishimwe cyane. Yesu Kristo niwe ubasha kuvanaho karande. Yesu Kristo niwe ubasha kugukiza agahinda gakabije. Yesu Kristo niwe ubasha kukomora ibikomere. Haleluya. Nuba ngo niwe twahawe kugira ngo tubashe kunesha umwanzi Satani. Umukristo rero utazi Kristo ameze nk'umunyedini. Umunyedini uzamubwirwa n'iki? Uzasanga yihimbaza kandi atunga intoki ndetse avuga abandi, aca imanza. Turagomba gusobanukirwa Kristo ko ari we gisubizo twahawe. Icya gatatu rero, Imana irashaka urubyaro rufite iryo banga. Imana ikunda umuntu ikoresha mu kugeza ku rubyaro ibanga rya Kristo. Kubera ko urasanga ko abantu benshi barashaka ibifatika, ibintu abantu barwanirira ku buryo n'abavandimwe batagira isoni yo kurwanira ibintu bya hano ku isi. Ariko Imana irashaka ngo urubyaro, abana bakiri bato, bari abana batoya mureba, nuba ngo Imana irashaka ngo bakire ijambo rizima, ibanga rya Kristo. Burya nicyo cyatumye Samuel Imana imukoresha. Nuko ijambo ry'Imana yatubwira ngo igihe cyose Samuel yabayeho nta ntambara zabaye mu Bisirayeli. Dukeneye ba Samuel mu gihe cya none kugira ngo hatabaho intambara zikomeza. Niyo mpamvu Dawidi yaravuze ati mva rero Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ntabwo nzakenera ibyo Sawuli afite. Haleluya. Ntabwo yifuzaga iby'ibwami, yategereje umunsi we Imana izamuzamurira nawe akajya ibwami. Niyo mpamvu yakomeje gutegura iby'ubugingo n'iby'umwuka ataretse n'iby'ubwenge. Mu kwinjira i Kanani rero hari Abisirayeli binjiye i Kanani ariko ntibasenya za ngoro. Hari ingoro basanze zubatse neza ku buryo bavuze bati izi ngizi zo ntabwo tuzisenya, kubera yuko no ku Yerusalemu harimo akagendo, reka izi tuzihorere, tuzajya twinjiramo, ntabwo tuzajya dusenga Dagoni, tuzajya dusenga Imana twizeye. Ni akaga gakomeye cyane, kubera ko nukuvuga ngo binjiraga mu ngoro ya Dagoni 50% ubwo basengaga Imana, indi 50% nukuvuga ngo bari munsi y'ubuyobozi bwa Dagoni. Byarangiye rero 100% basenga ibigirwamana. Byabaviriyemo ikirero. Nebukadinezari yarahagurutse ava i Babuloni, araza arabakubita, arabumvisha, arabanyaga bose, ajyana n'abasore b'ibwami ba Daniyeli n'abandi, abajyana i Babuloni. Ibyo Yerusalemu birarangira. Igihugu cya Isirayeli n'ejo bundi gusa cyaje kugira uburenganzira bwo kuba igihugu muri 1948. Ariko mbere bakomeje mu ntambara z'urudaca, bakubitwa, kandi Imana yarabatoranyije. Bene data, uyu munsi rero tubitekerezeho, tumenye ko Imana ishaka ko dufata ibanga rya Kristo. Ibanga rya Kristo tugasobanukirwa ko tugomba kwitandukanya n'iby'Imana idashaka. Imana ishimwe cyane kuko yaduhaye igisubizo muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu umunyezaburi 121 yavuze ati Mana nduburira amaso yanjye ku misozi, mbese gutabarwa kwanjye kwava he? Ni Uwiteka niho guturuka. Iyo misozi ya Dagoni na Ashera ntabwo ariho tuvana ubutabazi, ni kuri Kristo, ni ku Mana yaremye ijuru n'isi. Imana ishimwe cyane. Abizera rero ntabwo basibaga gusenga, haba mu ngo zabo, haba mu rusengero, kandi Uwiteka Imana ikabongerera abakizwa uko bwije n'uko bukeye. Mbahesheje umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo Imana ibarebe neza, ibone ko ari mu igiye gukoresha mu guhereza iryo banga urubyaro, ibone ko ari mu igiye gukoresha nk'itorero rifite iryo banga. Imana ibarebe nk'aho uri umwe babiri igiye kwisigariza mu gihe cya none, mwubakiye ku ibanga rya Kristo no gusenyera Satani. Dusenga Imana. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu ushimwe uhimbazwe, uhabwe icyubahiro. Wagendanye n'Abisirayeli kandi wabanye nabo, warabayoboye mu rugendo rwo mu butayu, wabagenza imbere bagenda inyuma, kandi abafashe isezerano n'urubyaro buzima
babashe kwinjira i Kanani. Uyu munsi dushoboze gufata iryo banga, udushoboze kwagura ubwami bwawe. Haba icyubahiro Mana nziza yuko turuhuye muri Kristo Yesu kubw'ubuntu bwawe uhereye none ukahiteka byose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.